Yaguze leta rero gusenga rero bitagenda ni leta ajya muri Amerika cyangwa Satani abereza ku mafaranga. Ibyo rero utabigorera mana, wababara ukaguza 2K zonyine, guza 2K zonyine. Mana wanjye. Mana iravuga mbwa. Wari uzi ko navuga cyangwa nabona? Oya, ndahumbya se? Sawa, baradorengera amafaranga, umpe kuri ayo mafaranga ubitse, bajya bavuga ngo ubitse kagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Urakoze ko wabitse. Mbese mwana, ubu ngubu uzirikira amarembo imbere se buriya amafaranga ndi gushaka urakora iki? Nuba amafaranga ndi gushaka, nushaka ibyaha byo mubyihorere. Uzi ko twese tugira ibyaha, turi benshi. Amubera igihe. Hari ikintu uzadutwara. Nimutihana. Oya, ntuzarimbura isi. Ubuse nurimbuka we, ntabwo uzarimbuka. Ubwo ni Reka bwana, ubucuti bwawe utekereza tuzarimbuka njya hehe? Erega nawe nurimbura isi, nawe uzarimbuka. Zibaho. Usirabiyobewe. Nta no gusaba imbabazi. Isi nawe wanditse. uyibamo. Oya bana, ntabwo ndi guteraho amagambo, uri ukuri do wallahi, ntabwo ndi guteraho amagambo. Ukarahira ubusa, wajijiwe. Ariko mbabarira, ubwo ni akantu kamwe konyine, guza 2K, hari akantu ushaka kwikorera. Uramutse Ntabwo unywagiye. yajyana mu buraya do, ntabwo yajyana mu buraya, ni izina. Unesheje ibyo uhita utekereza ujya mu Aho buraya. Rwanda, yego, ni Mu izina. Ntabwo mbagirije izina ryawe, uretse ari izina ryemvuze. Wagiye. Ni izina rya mamayi papa. Oya, najya kuguza 2K, nimba nabwo udashaka kuziguza, nta kundi wazihorera. Niba ushaka kujya guhaha, banza usenge. Jewe nzi gusenga. Senga mwa. Nsenga isengesho ryiza nategwa, uretse umereze neza. Yego cyane, ndaguhereza ikintu cyose. Uretse uyampereza 2K, 2K urayampa, sawa, ngiye gusenga. Banza unyibutse, iyo bagiye gusenga bavuga ngo batangira gute? Wambwiye ko ushaka gusenga. Abera data, twagiye. Bakarangiza amen. Olala bana, kurya amafaranga yawe ko bigoranyera, ndahumbya se? Sawa, data wa twese ishobora byose, baradorengera amafaranga, umpe kuri ayo mafaranga ubitse, bajya bavuga ngo ubitse, uyampe, urakoze. Ndagaswira. Iri ni isengesho nsenze nyine, si wabwiye ngo nsenge? Ndaje nguhane, mwereke umujinya wanjye. Nzi gusenga gutya rero, ndi umurokore, navuye mu murokore njya mu Zibaho, numenya gusenga ukamenya kuririmba, uzagenda ujya akomeye amafaranga ushaka. Oya, nta kibazo, wowe njyewe nzi gusenga, nabikubwira, nzi gusenga, nzi kubyina, nzi kuririmba. Ziba wanjye. Akamwe k'Imana. Waririmbye ibihe? Njyewe nawakuririmbira Mana, reka wakuririmbira, kubera tukaririmbira twagiye mu isabato, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Urakoze ko wabitse. Oya, aho ariko karirimbo konyine nzi. Ngo ziba. Reka bareka ubwire akantu gato. Kandi ibyo bisuko wasutse biri mu mutwe wawe, ibyo biri. Izi derete zanjye se zigutwaye? Nabibona. Ese Simbona. bana, biriya bintu wari ubiruzi? Nabibonaga. Kwacira Yesu. Tuvuye mu mutwe. Eh? Mbese mwana, ubu ngubu uzirikira amarembo imbere se buriya iyo bacikopa bana, nawe usiga urasebanya, bacikopa narayibye nayo. Iyo macupa niwayibye. Bana, nyamara ntabwo nzongera kwiba, ntabwo nzongera kwiba, nguza 2K zonyine. Bana, reka ubwire, nimba nje kuguza 2K, ngiye gutya ndanarakaye, nimba nje kuguza 2K gutya, njye nawe ndaramuka mpagurutseho utambaye 2K, leta njya gusinyanya amasezerano na Sekibi do, walayi. Wowe na Satani ugiye kuba inshuti niba ushaka Oya. amafaranga. Ntuzaneze inuza. Ugiye kuza mu mboni. Nayo mafaranga yawe yihorere. Ushaka kwiba kuri Satani. Yihorere. Urakorera Imana, wiba kuri Satani. Imana itanga amafaranga mu buryo bukwiye, ikaguha n'ibiryo mu buryo bukwiye. Turagendana, cyangwa ntibikwiriye.